Bita Papi Jean Pierre agiye kubabwira amakuru agezweho hano muri uyu mujyi wacu. Nubwo umvugiye amazina atari yo, njye nabasha kwivuga mubinyemeye. Nta kibazo, ugiye kutubeshya ariko nta ribi. Ubwo twari tugeze muri uyu murenge wa Shyogwe, akagari Ikinini, twaje kuhasanga ibintu byinshi cyane bigaragara, kandi n'abantu babasha, ahubwo bajya bavuga ngo tujye gusura u Rwanda, ahubwo u Rwanda bajya kurusurira he? Batagiye muri Kinini. Ubu tugeze ku musaza mushyiraho kamera uvuye kwahirira inka, tumubaza niba zikamwa. Muraho muzehe? Kamera se iri he? Muri Kinini twaje gusanga abana, twasanze urubyiruko Muri kuvanga iki tubasha kiganiro ke turi mu nama ya nyayo. Tubasha kwisanzura, hari abo Dukore akantu twasanze kazima. baratwishimira. Njyewe nkaho naba naturutse bakwitana. Njyewe yose reba, njye nitwa Bucyana Eric, ni umuvandimwe wa hano, njye mvukira hano. Kubera iki twitirana? Njye nitwa Bucyana Eric, amazina yanjye Nyine nyakuri. Izina rya Bucyana rikure ushyire. Kuki witiranwa n'abanyamakuru n'umunyamakuru? Ni ukubera ko tugomba guhura tugahuza. Twahujije iki amazina? Nyine ababyeyi bacu baratwise. Mama wawe na mama wanjye bose n'ababyeyi, wasanga ari byo. Barabise. Ababyeyi mwaratwise. Ababyeyi babo baratwise. Ubwo dukomereje ku musaza ndi kubona aha ufite agacuma, ariko bajya bavuga yuko kunywera ku miheha bitemewe. Twebwe sureba nkanjye nawe tugomba guhuza. Ubundi Njye nitwa ubundi Bucyana witwa nde Eric, nawe? Amazina yanjye Gakwaya. nyakuri. Cyane Gakwanya, Gakwanya. Imihanda se, imihanda njye nitwa Bajya amazina bavuga yuko iyo unyweshe ku miheha igihe babiregeramo amakuru avugwa muri karitsiye, haba haba ibintu by'uruzinzi cyane haba. Njye street, njye nunsanga njye. None iki cyana bajya bavuga ko hano haba Rugarama nyinshi, ngo ni ibiki? Dusane kuri Rugarama kuno. Umuhungu wa Gare. Musore Wasanga uri nka musangira wenda ngo n'agasusumo kaba Murakuru kwa Sera igihumbi. Mutubwire. Njye nkora kuri kwasiteri. Njye nkora kuri coaster. Hari ibyana by'ibisambo biba mu ikaritsiye, namwe mwamurimo. Ababyeyi twasanze umuhungu wa Njye street nimbura hano, wowe, twagira ngo umuhungu wa nibwo street nzaba mumbi. Narangiza twibwire, we yatubwiye ko ari umuhungu wa gare. Njye nimbura wowe nibwo Umuhungu wa nzaba gare, umuhungu wa mumbi. gare. Nk'umuntu ashaka gufata gare byagenda gute? Gufata gare afata muri rwe gusa byakira. Inama. Gufata gare. Uyu ni umwunganizi wanjye, namusubiriza. Guhiga. Ushaka gufata gare, uza ku Gitogotogo, ukaza wirukweta ubonye imodoka zose zo muri gare, ugahita uyifata. Nanjye ndaza kuguha kamwe kamwe. Akora wamara kuri inkweto yora yora. Yesu wa nimba ugiye kuguha. Yora uramubwira wamara kuri. Ntamaye nureba kajyane, nanjye ndaguha kirabura. Mumere nimero mani nusa mumere nimero namupamba. Nkubita ruzamuka neza ruzahaza mugabo, nkubita ntibaze nkimira intambara, ishema ry'abasore ngarukira abacu rudakenga bavuze impundu n'imanzi yashize ubwoba, naze kwigira ingunya niko n'imbungira mihigo kugira ngo bacu tutarusha batera urwatsi rwuma ntizikumva mu rukanda.